umukozi w'Imana Pasteur Desire. Mm. Aba rero dukorera Imana twese nta yindi mirimo niyo ngiyo twitangiye Mm. yo gukorera Imana, kandi turi kubona ukuboko kw'Imana kuri kumwe natwe. Turashima. Amen. Amen. Twatangiye ejo rero turi kuvuga ku nsanganyamatsiko yitwa kwinginga Imana. Mm. Abantu benshi twabonye ko nyine iyo umuntu yihannye hakurikiraho gusenga. Nicyo kintu cya mbere umuntu ahita akora. Mm. Nagoye rwose, buri muntu wese yakibasha, ariko twabonye ko bidakorwa uko umuntu yishakiye. Hariho ukuntu bikora, bikaba bikozwe neza, bikaba bikozwe mu buryo bukwiriye. Yego. Twabonye kandi ko umuntu abanza agasana igicaniro nk'uko Eliya yabigenje. Kuvuga rero amabuye 3 atabasha kubura kuri icyo gicaniro. Ubona yuko ibuye rya mbere ari uguhishurirwa ubwira uwo ari we, kamenya ubunini bwe, kamenya ubushobozi bwe. Kuko buriya hari igihe ushobora gusaba ikintu umuntu uzi neza ko nawe ntacyo afite, ukaba wamubwira waba ufite. Kera niho byabagaho, aho twari dutuye twajyaga tujya mu ngo tugasaba umunyu. Waba udafite umunyu ukaba wavuga uti ese ushobora kumfasha ukaba wampa umunyu, ariko ukawusaba umuntu uzi ko awufite. Baza ese waba uwufite? Ariko twebwe uwo dusaba turabizi neza ko ibyo tumusaba abifite. Ntabwo tugenda tuvuga ngo ese waba ubifite ngo uduhe, oya, arabifite. Ni isoko y'umugisha itagikama rimwe. Igihe cyose ugendeye usanga ibintu bihari. Twabonye ko ari byiza kumenya ububwira. Cya kabiri, twabonye ko umuntu agomba kwatura umugambi w'Imana ku cyo ari gusengera. Imana ikivugaho iki? Icyo kintu uri gusaba, hanyuma icyo kintu ukacyatura. Ibuye rya gatatu ni ukumenya kuvuga neza icyo ushaka, kubivuga neza, ukabiva imuzi, ukabisobanura n'icyo Imana iba ishaka. Ntabwo Imana bayibwira ngo fora Mana, mbese nkeneye iki cyangwa se nshaka iki. Oya, Imana iba ishaka ko ubivuga neza, ukavuga icyo ushaka. Uyu munsi rero twavuze ko tuza kureba noneho inzitizi. Ni izihe nzitizi zibaho umuntu agiye gusenga Imana? Ubundi izo nzitizi zaba ari iz'iki? Ese Imana upfa kuyibwira gusa ubundi ukigendera, hari ikindi? Si tuzi kubivuga se ngo Mwami Yesu turagushima ngo warakoze, si bihagije? Niba dufite ikibazo twita tukibwira Imana, n'ibyo nta bindi. Hari inzitizi rero. Nuko gusenga, hariho ibintu bishobora gutuma gusenga kwawe kutumvikana. Dusome Yesaya 59. Yesaya 59 umurongo wa 2. Handitse ngo ahubwo gukiranirwa kwanyu niko kwabatandukanije n'Imana yanyu, n'ibyaha byanyu nibyo biyitera kubima amaso ikanga no kumva. Hariho ibintu bituma Imana rero itumva. Ushobora kubwira ikintu umuntu ntacyumve bitewe n'aho kimubwiriye, n'icyumba murimo, niba harimo urusaku se uragira ngo abyumve gute? Rero Imana yanga bibaho, yanga icyaha pe. Ntabwo bikunda, ntabwo bigendana. Umuntu ashobora kukubwira ngo ariko ngo uko nsenga, uko nsenga ngo Imana ngo ntinsubize, ugasanga hariho ukuntu nyine ashaka nko gushyira amakosa ku Mana ko ariyo yansubiza. We ni umwere, we nta kibazo afite, ahubwo Imana niyo ifite amakosa
ntabwo yijya imusubiza kandi aba yasenze. Mm. umuntu yigeze gukosereza umugabo we, hanyuma Mhm. umugabo amufatira ibyemezo bikaze byo kumwirukana mu cyumba. Mm. hanyuma ndamubwiye se wasubiyeyo ugaca bugufi ugasaba imbabazi. arambwira ngo ijoro ryose naraye nsaba imbabazi ariko nazibuze. ngo Mhm. ibaze umuntu ngo ushobora gusaba imbabazi ngo ijoro ryose ngo bikagera mu gitondo ntazo yaguhaye. ngo urumva uwo muntu ngo ari umuntu w'Imana koko? Mm. nanjye nkumva koko uwo muntu nawe ashobora kuba afite ikibazo. ariko ndamubwira ese wambwiye koko ukuntu wamusabye imbabazi wabigenje ute? Mhm. aho rero niho hari ikibazo ahubwo. Mm. ahita anyandikira, ni umwana mwiza cyane, aranyandikira ukuntu yasabye imbabazi. yewe Mhm. ndasaba imbabazi. uzi ibintu byari birimo Mm. ngo none se wambabariye ko nawe wagize gutya na gutya ukagira uku kandi ujya ugira gutya kandi ukagira n'uku, ayo yose ni amakosa nawe ujya ukora, none nanjye wanze kumpa imbabazi. ngaho nyumvira ukuntu basaba imbabazi. Mhm. ese ujya gusaba imbabazi ugashinja amakosa ukumva uri buzibone uzikuye he? Mm. buriya rero mbabwire bene data, ni ukuri iyo ujya kubwira ikintu umuntu uba ukwiye kwitegura ukamenya uwo ugiye kubwira n'ukuntu umubwira. Yego ni ukuri. Yego. kumubwira ukabura byishe. niba imbabazi usaba imbabazi, ibindi bireke, ntabwo ari wo mwanya wo gushinja amakosa. niba nawe si wo mwanya wo kujya kumubwira ko nawe ayafite. Yego. icyo ushaka ni imbabazi. niba wakoze ikosa ukaba uryemera, vuga uti pardon, nakoze amakosa, garukiraho. wimwibutsa ko nawe ari umunyabyaha, ntazo yaguha. Yego. Yego. dore icyo wazize, wavanze ibintu bibiri, gusaba imbabazi no gushinja, byose wabishyizemo. ntabwo rero bikunda, ntabwo byashoboka. Yego. ko yaraye ijoro asaba imbabazi. rero ushobora kwiriza umunsi bukira bugacya uri gusenga, ariko mwene reka dusenge, ngewe mu nsengere bijya bigenda gutya bikagenda uku kugeza ubu Imana ntiransubiza. ntituragufasha gusenga, ariko tukibaza ese kuki Imana itari gusubiza uriya muntu? ariko Imana ikagaragara nk'aho ariyo nyir'amakosa kuko idasubiza. usibye ko nyine hari igihe yihorera umuntu bitewe n'impamvu runaka ishaka kumwigisha se, ariko hajya habaho n'inzitizi burya. Yego. twumvise muri Yesaya yuko Imana ijya ibasha kutumva kubera gukiranirwa. ibintu biri mu mutima w'umuntu bigatuma Imana itumva. hari umuhanzi witwa Alex ajya aririmba ngo umuyoboro ungezaho amakuru, ngo muri iki gihe ngo ufite akazi kenshi ngo kuko ujya umukunzi wanjye kumuganyira ngo nawe ampumurize. ntibaze utese Imana irobanura ku butoni, irabahumuriza abandi ntibahumurize, bigenda gute? ese Imana ni umugome bigeza? ni ukureba niba nta nzitizi ziri mu gusenga bigatuma umuyoboro ukugezaho amakuru uba warazibye. Yego. harimo parazite bitumvikana. uzare kuri telefone iyo uri guhamagara nta konegisiyo yihari, igenda bicikagurika, yavuga ijambo ukumva ushaka kuryumva, we ukumva ugiye kuryumva bikaba biracitse. Yego. Yego ni ukuri. ihangana amakonegisiyo yanze, amakonegisiyo ameze neza. iyo ugiye gusenga Imana arabanza agatunganya amakonegisiyo. Yego. kuri telefone isanzwe dutegereza yuko wenda ajanse y'itumanaho ari idutunganyiriza amakonegisiyo, ariko ku Mana ni twebwe tuyatunganya. Yego. ni twebwe dutunganya uyu muyoboro. Imana nta kosa igira. Imana niyo kwizerwa, Imana ni urukundo. uko yari iri kera n'ubu ni kwiri. uko cya gihe ugarutse n'uyu munsi urasanga ariko ikimeze.
twebwe turahindagurika, uyu munsi uba wabaye uyu, ejo ukaba uriya, ubuzima bwacu bukabamo guhindagurika. Rero bishobora gutuma umuntu atumva imana itumva. Ntabwo bivuga ngo imana ntimwumvira, oya, ahubwo harimo parazite. yego Parazite ntabwo byumvikana ibintu uri kuvuga, washyizemo parazite. Rero ni byiza ko umuntu abanza agasaba imana imbabazi, akabanza akiza, akabanza. Ariko mbabaze nk'ubu nuko ngenda turi bukigereho ntacyo. Umugabo n'umugore barashwara, hanyuma bakavuga ngo bagiye gusenga. Kera barangije gukupa umuyoboro. yego yego rwose. Icya kabiri, izera imbabazi. Hariho abantu batizera ko imana yababariye, akatura hano, bene data bati rwose imana ikubabarira. Agatera urutambwe agasanga umukozi w'imana ati narakosheje rwose imana imbabarire. Umukozi w'imana akanamusengera, akanamushyiraho n'ibiganza, yagera imbere ariko imana inambabare, kandi ni cya kindi nyine ari kwatura. Si byiza. Niba ufite icyaha ukacyatura cyangwa ukakihana, izere ko imana yakubabariye. Ntabwo ari umugome. yego ni ukuri. Jenoside ikirangira niba bavuga ngo imana ntabwo ari interahamwe, byabaga ari nka komparezo y'ikintu twaba tuzi. Imana ntabwo ari umwicanyi ngo ize irimbura abantu. Nyine imana ni n'umubyeyi. yego hariho ukuntu umuntu ashobora kukurera mu gakiza, ibyo yaguhaye nibyo wakira. uko yakureze yakwigishije imana iteye ubwoba, imana yica, imana irimbura, imana nyine imeze ukuntu imeze nk'umupolisi ihora iguhagaze hejuru n'inkoni, ifite inkota. Yigeze sengana n'umuntu yatinyaga imana mu buryo budasanzwe. Yarayitinyaga ngo agahora avuga ngo agatwe kanje mana, ukabona mbega ahora atinya ko imana ngo izamwica, ngo izamurimbura. Ariko bitewe n'iki? N'umuntu wamureze. Uwakureze wowe mu gakiza yakubwiye ko imana imeze gute? Yakubwiye ko imana ari umubyeyi koko? Umubyeyi ntuzi yuko umwana akora ikosa yamukubita, wa mwana aho kwirukanka asanga abandi ahubwo akirukanka aza kumufataho? yego umwana akungiraho kandi ari wowe uri kumukubita nyine, kandi agataka ari wowe wahamagara kandi ari wowe uri kumukubita. yego rwose. Umubyeyi aguhaye imbabazi aba yaziguhaye. Ntabwo ngo rero singaruka mu rugo, oya, ahubwo wegera isahani unarira. Aragukubita akanaguha n'ibiryo. Imana itanga imbabazi. Hariho rero asenga atizera ko imana imuhaye imbabazi. Iyo nayo ni inzitizi mu masengesho. Kandi ngewe kumwe turi gusengana simenya yuko icyo kintu ariko kimeze muri wowe. Simenya ko burya utari kwizera ko imana yakubabariye. Ndavuga nti rero tumaze gusaba imana imbabazi, reka turirimbe, tukaririmba, reka tugasenga. Kandi nta kintu na kimwe kiri kujya imbere. Ndavuga ati none imana yambabariye buriya. Uba ukwiye kwakira imbabazi z'imana. Izi ya gatatu ni ugutwarwa n'iby'isi. Iby'isi ni ibiki? Isi ni mbi, iranduye. yego ni ukuri. Ibintu yuzuyemo ni bibi. Isi irimo ibyaha, isi irimo kwifuza kubi, isi irimo ibintu bitabaho. Hanyuma twebwe ntabwo twemerewe kuba twasa n'isi.
cyangwa se yego barwe nabyo. Mm-mm. Pawulo yagiye agendana n'abantu bakorana nabo umurimo w'Imana, ariko hari harimo umuntu witwa Dema. Pawulo arandika ngo Dema yaransize, kandi yamusize igihe gushaka amafaranga, gukunda iby'isi, gukunda amafaranga. Umuntu ntiyumve ko yahumeka atayafite. Hariho umuntu yambwiye ati njyewe niba muri poshe yanjye hatarimo amafaranga nta buzima mba mfite. yego Sobanura ngo habanza amafaranga, Imana ikaza nyuma. Hariho umuntu yumva atahumeka mu ikofi nta mafaranga arimo. Niba nta 5,000 zirimo, ubwo umutima urahagaze, ibintu birataha, ibintu bibaye nabi. Hariho abantu bashima Imana kubera ko ikofi zabo zirimo amafaranga. Yaba atarimo birahindutse. yego Mwana niyo ikwiye kubanza. Haleluya. amen Yaba hari yaba adahari, gukunda impiya ntabwo bikwiye gusimbura Imana mu buzima bwawe. yego yego no Niba amafaranga adahari uhita utangira kumera nabi, umushiha, kuvuga nabi, amahoro akabura kubera ko amafaranga yabuze. Abagabo nibo bakunda kumera gutyo, iyo babonye amafaranga bari byiza cyane, ariko amafaranga yabuze ukaba noneho wabona za kamere zose zaje. Ariko nagira ngo ubwire mwene data, amafaranga yaboneka ataboneka, urukundo ukunda Imana ntabwo rukwiye guhinduka. yego Nubwo imitini itatoha n'inzabibu ntizera, nta cyambuza kwishimira. yego amen Ngo n'amatungo nubwo yaba atari mu biraro, we abantu b'Imana batubanjirije bari abantu b'Imana, bakundaga Imana badafite ibindi bintu bashingiyeho, bagakunda Imana gusa. Ibintu byaba bihari byaba bidahari, Imana ikomeza gukundwa. Haleluya. amen amen Ariyo igaragara ko ariyo nyirabayazana w'ibibazo bafite. No, bagira ukuboko guhangana, bakagira no gusenga, uku kukareba Imana. Haleluya. Ariko hariho abantu babura iby'isi n'Imana igahita ikurwa. Ubwo se ntabwo ko itampaye. Ariko muribuka Yobu, ibaze Yobu, Imana yaramwishimiye, irinda ubwo ijya kubibwira Satani. Ni umugaragu wanjye Yobu. Satani rero kuko azi ko adufatira ku by'isi, ahita avuga ngo nta gukunda se kubera biriya bintu afite. Bikureho ngo maze urebe. Imana ibikuraho. Neza hagati njye navuye mu isi nta kintu nambaye. amen Njye nzasubirayo ntacyo. Hanyuma Imana yongera kubaza Satani iti warebye se? Arambwira ngo reka utakoze ku mubiri, ngo wikoze ku mubiri yahita kwihakana. Hagati genda ukore ku ubugingo ntukoreho. Mu bintu Satani yemerewe gukoraho byacu ni ibi bigaragara, ariko burya ubugingo burarinzwe. Amen. Gutwarwa n'iby'isi ni ibintu bishobora kuba inzitizi y'amasengesho yawe. Kumva ko ibi bintu bifatika bibayeho ukundana n'Imana, bitabayeho murangana, ntabwo ari ugukura ku buryo bw'umwuka, uba uri umwana mutoya kubera ko itaguhaye ibi, kubera oya ibyo nibyo ni iby'abana. Ariko hari umuntu usenga ameze gutya, amasengesho ye ahora ari impa ari iby'isi gusa. Igice cy'umwuka, igice cy'ubugingo ntacyo ajya asengera abagenzi, arasaba Imana imuha amafaranga, agatera haleluya nyinshi, ariko yaba adahari nta shimwe rihari. Ariko Imana iba ishaka ko dushima n'amafaranga adahari. Gukunda iby'isi ni inzitizi y'amasengesho. Imana ntabwo mupfana ibintu, Imana murakundana ibintu bidahari. Imana yigeze inyigisha, ntabwo nari nzi ko iri kunyigisha, inyomororaho ibintu byitwa iby'isi, ishaka kubimbura, irabifunga byose, mbura na kimwe. Nditutuba, mvuga nabi, nibwira nabi, byose sinabona na kimwe.
nkajya mu masengesho nkavayo nta n'ikintu imbwiye, kandi abandi bose Imana iri kubabwira mwana wanjye nkugiriye gutya, mwana wanjye ndakuzamuye. Burya Imana ntabwo ihora ivuga ko ituzamuye, hari n'igihe itwiyorera. Mwana zamuye, mwana bose yangeraho ce nta na kimwe mva, ngasohoka mu cyumba cy'amasengesho ngewe mu bantu bose Imana yabavuzeho ari njye njyenyine itigeze igira ikintu na kimwe mbwira. yego ni ukuri. hagera igihe ndayibwira nti rero ma nkurikije ukuntu mbona umubano wanjye nawe, dusubiremo twongere dutangire. yego njye ndashaka kubaho noneho nkwereke ko bya bintu byose nta na kimwe nkeneye, njye ni wewe nshaka. icyo gihe nari nakennye ku rwego rurenze, ndavuga nti byigumanire noneho, ariko wewe tugumane, bireke byose nta na kimwe nshaka. Sinshaka amafaranga, sinshaka imyenda, sinshaka inkweto, nta na kimwe nshaka. Ngwino wowe ahubwo, ngwino tugumane. kandi naho ngaho Imana yashaka ko ngera. Imana ishimwe ko nahageze. amena amena. nyine mba umwana mwiza, nemerera Imana ko tubana ntacyo mfite. asante sana asante. Imana rero irananyihorera, rega ntabwo yahise impa bya bindi nashakaga, haciyemo nk'ukwezi ntabyo. ariko nkundana n'Imana, mvuga nti nindirimba njye numva mfashijwe Mana, ninumva indirimbo njye numva irimo amavuta, ariko ibindi byihorere. rero maze kumubwira ngo byihorere nibwo byaje. rega Imana izi ibyo dukeneye. Bibiliya ivuga ngo njye nzi ibyo nibwira kubagirira, si ibi. amasengesho yawe ntakazitirwe n'ibintu ngo utarabibona, ngo none ngo impagarara z'ibintu utarabona ni inzitizi y'amasengesho, biza kuzibya umuyoboro kugezaho amakuru. inzitizi ya kane ni ubuhenebere, imbeho yo mu mwuka. umuntu ahora asaba mu nsengere, ngewe mu nsengere ntashobora kuba yaterura isengesho, nyine ugasanga yarakonje. abandi bari kujya imbere, iwe agendera inyuma. abari muri Egiputa bajya imbere bari bafite umuriro w'umwuka wera, bagenda baririmba, ariko harimo abantu batari kumwe nabo. yego bababwira ati ariko nk'ibyo bintu murimo ni ibiki? ese nk'uba mwatekereje neza ibyo muri bahura n'ikibazo ataha si twababwiye muze dusubire. yego ni ukuri. ibintu twagiyemo mwe murabona amaherezo ari aya. nk'uwo rero mupfukamye musengana, Mana we, yenda nta kubuza wewe wakinguye ijuru mu gusenga biragenda, ariko we biba bifunze. kandi avuga Mana turagushimiye, ariko umuyoboro ufunze kubera ubuhenebere. nta kintu kizima kimubaho, nta rukundo, ntiyikuraho akantu, nta jambo rimufasha. afasha kumwe na bene data, yaba ari wenyine akaba nta kintu kirimo. yego rwose. yerwe umuntu wakonje. rero ni inzitizi. indi nzitizi ni urucantege. iyo uri kunyura mu bigeragezo byinshi, iyo uri kunyura mu makuba, ibi bintu nabyo bijya biba inzitizi yo gusenga. iyo uri kurengana biba inzitizi, kuko amaso yawe uyatumbira akarengane, amaso yawe uyatumbira ibibazo, uyatumbira ibigeragezo, nturebe Imana. ugira ubwoba bwinshi bw'amakuba. yego amaganya kubera ko ugeze ahantu hateye ubwoba. ariko nkunda mu Kristo, mu rugendo yaragenze, yagiye anyura ahantu henshi, ariko yageze ahantu hitwa ngo mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu. yego hanyuma ngo akoresha uburyo bwose bwo gusenga. akoresha uburyo bwose. iyo uri mu makuba ntabwo bikunda ko ukomeza gusenga kumwe wajya gusenga. yego ndwaje mama, nageze ahantu nkoresha uburyo bwose bwo gusenga. ariko ukuntu tuba twaramenyereye ko kurwana n'abadayimoni ari ugukora
ngo turakwirukanye mu izina rya Yesu. yego Bise Satani mu izina rya Yesu, tumanuye umuriro. Hari igihe umanura umuriro bikakubera ikibazo, ahubwo ugasobanura umuriro ukumanura aho uri kuwukura. yego yego rwose Nasengaga ngo manuye umuriro, ati niko ye, ati umuriro umanura, ati umuriro umanura uwukura, ati iyo musenga mwebwe muba mufite umuriro se? yego biba ikibazo cy'uko ngo ndi kuvuga umuriro pe, biba ikibazo. noneho rero ngomba guhindura uburyo bwo gusenga, kuko nari ndi ku rugamba mpanganye n'imyuka mibi ikomeye, kandi ubu bugingo bw'uyu ngomba kubufata nkabushyikiriza Kristo, nkamubwira uyu ndamuguha. ubwenge bw'Imana, kandi uyu muntu akazasoza ari umukirisitu. Imana ishimwe. nkamwambutsa nkamuhereza Kristo. Ndashima Imana ko nageze ahantu nkamuhereza Kristo. Rero tugeze ku ruzi mwana, akira, fata ikiganza, ndasenga navuga ningeze ku ruzi Kristo, dore nguyu ndamuzanye. Nari imeze nk'umusirikare uvuye kubohora umuntu. Amen, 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 amen. Namubwira ngo akira, dore ikiganza cye, mwambutse mwana. Amen, haleluya. Abaganga bari bambwiye ko nta kindi kintu gisigaye bashobora gukora. Ndamwambutsa byanga byakunda. Satani nawe aha hantu hitwa ku ruzi, ndahangana nawe kugeza uyu muntu mushyikirije. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndashima Imana. Imana ishimwe. Ni kumushyikiriza Kristo, ndavuga ngo ikiganza mwami munyambukirize. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Niye zacu badakijijwe, ni twebwe tuzabahereza Kristo. Yego nuko tuzabambutsa ruriya ruzi. Imana ishimwe. Twikunda ngo dukomeze twikunda twenyine ngo tuzajya mu ijuru, nabo baturiho nitwe tuzabambutsa. Yego rwose, yego nuko. Rero ntabwo wamwambutsa uri mu maganya, ntabwo wamwambutsa uri kurira. Ugomba kuba umusirikare, ugahagarara ukavuga uti mu izina rya Yesu ndakinze, nta mudayimoni ukandagira hano, tugiye kwambuka uruzi. Yego rwose, yego umusirikare cyane. Yego nukuri. Ariko nubona ibigeragezo bije ugatangira kugira ubwoba, ugatangira gutitira, ugatangira kwiganyira ngo turapfuye none mwishwe ni, hagarara neza, nta kintu kibishe. Imana ishimwe. Oya hagarara ukavuga uti mwami turi kumwe. Itukura iyo bicara bakarira ntabwo bari kwambuka. Ariko Imana yabwiye Mose ati kozamo inkoni ubundi babwire bagende. Yego. Ese amazi yigabanyije ari uko bahagurutse ari uko babonye inzira? Ese baregereye bizera yuko inyanja igiye gucikamo? Ntabwo tubizi ko bambutse. Ariko ndakubwira ngo mu masengesho abaho bisaba kwiyemeza ukavuga uti nta kintu mba mu izina rya Yesu. Imana ishimwe. Kuba ibi bigeragezo, aka karengane, nta kintu kantwara, ndagiye. Haleluya. Amen. Urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto ibice 4 umurongo wa 8 kugeza ku wa 9. Handitse dufite amakuba impande zose. Yego. Tubwire ibi yarari hehe bene data? Yarari muri dufite amakuba impande zose, ariko ntidukuka umutima, turashobewe. Yego. Haleluya. Amen. Amen. Ntabwo twiheba, dukomeza Imana. Mana ngwino, Mana turacyagutegereje. Asante. Asante. Korari Hoziyana bararirimbye. Turagutegereje, turacyari maso, ntiturarambirwa mwami ngwino Yesu. Ku mugoroba wa joro twari tukwiteguye, twaragutegereje ariko ntiwaza.
igicuku kinishe twari tukwiteguye twaragutegereje ariko ntiwaza mbe mwami ni ryari yesu Hallelujah. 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 ya mu Imana makuba ishimwe. no mu byago ujye uririmba gutyo aho kuvumbure ku mana aho Yego. kubwira imana nabi kandi ariyo izagutabara Yego. mbe mwami ni ryari umugoroba wa joro se urumva haba habona ariko twari tuguye mu makuba mu byago mu karengane mu gukubitwa mu kubwira mwami turakwiteguye uzaza ryari Imana ishimwe. uzaza ryari mucunguzi wimebwa bwami budashira izamwe twese twishime icyamukaza udatinze amen Amena. Amena. Hallelujah. rero ni inzitizi yo gusenga ibintu Yego. kuko satani abizi yuko tujya ducika intege arabidushaka akabiteza imbere yacu akakubwira urenga hano urenga aha ndebe ugatangira ukavuga nabi ugatangira imana ukayibwira nabi ariko mu gusenga nta munyamasengesho ubwira nabi imana indi nzitizi yo gusenga ni umujinya ni inzitizi yo gusenga inzitizi yo gusenga iyo umuntu apfukamye ahamagara imana ntabwo umenya ko afite umujinya ntabwo umenya ko afite umujinya kandi we kuko azi kumanukura uko bamubwiye uko bikurikirana yumva nta kibazo ariko umujinya ni inzitizi ni bariyeri kirasaba gusenga ufite umujinya kuko ibyo ukora ibyo uvuga byose biba ari bibi uvuye muri saro ubwiye abantu nabi ugeze ku gitanda ngo rero mwami Yesu turagushimiye ngo uko wabanye natwe ngo iri joro mana ngo uturinde reka banza ukure umujinya mu buzima bwawe ikindi iyindi nzitizi ni ishyari yego umuntu ufite ishyari ntabwo byiyanditse hano mu gahanga bibamo mo imbere yego uvuga ngo mana ngo abandi ngo bagiriye neza ngo abandi ngo urabumva ngo ngewe ntunyumva ngo igihe nahereye nsenga ngo reba ngewe nta n'akantu k'iterambere na kamwe ngo reba kwa runaka ngo abana be ngo reba uko bameze mana ngo bo barabahaye umugisha ngo ngewe sinzi icyo nagukoreye ayo ni amasengesho yuzuyemo ishyari ni mabi yego ni inzitizi ntabwo imana yakira abanyeshyari yego ni ukuri uribuka umwana w'ikirara atashye mukuru we yagize ishyari yego handitse ngo nibazane ikanzu ngo n'impeta ngo bakoreshe n'umunsi mukuru leta avuga ati ariko iki kirara cyagiye nicyo mukoreshereza umunsi mukuru ngewe nirirwa hano nkora imirimo yose nta nubwo uravuga ati tubage n'inkoko ise ntabwo yabyakiriye neza ntabwo yatari ko urapfa iki ibi bintu byose biriya byose si ibyawe ntukajye usengana ishyari ntukajye usenga uvuga abandi abandi babona akazi ngo ngewe narakabuze ngo mana ngo ngewe uranziza iki ayo ni amasengesho mabi ntukajye uyasenga yego aha indi nzitizi ni umuhangayiko siteresi siteresi uzi ko imana itayemera imana ikorera mu ituze twa Eliya yagize siteresi avuga ibintu bitabaho igihe yari amaze kumva Yezebeli ibintu avuze n'icyitwa umuhangayiko umuhangayiko umujyana mu kwifuza gupfa avuga ati ngewe nanakwipfira ariko ntabwo ndutabe kare kandi ubwo amaze abantu bagera kuri 450
ari uwe ntabona imbaraga ziri muri we urashobora gutuma uvuga ibintu bitabaho. yego rwose. ngo yipfire ngo ntaruta ba sogokuru. Imana si umusimbura, ntiyahise izana umusimbura. Imana imujyana aho atageze kubera umuhangayiko n'amasengesho atariyo. uba uri gukoresha Imana ibintu bitari biteganyijwe. Imana iramucyura hatageze. yego. ariya magare yaje ntabwo ariko byari biteguye. ari kugira ngo gusa Imana imuruhure kubera yuko ageze ahantu hakomeye. n'ikimenyimenyi Eliya azagaruka itorero rizaba ryaragiye, ariko azaza mu Isiraheli yongera avuga ubwami bw'Imana hanyuma apfi. amena. niwe uzamwica. yego. rero umuhangayiko ushobora gutuma uvuga ibintu bitari byo. ntabwo ari byiza kuza imbere y'Imana uhangayitse. ese ubwo biragenda bite Mana? ese ubwo bigende bite? njye nanakwipfira, njye nanava mu mubiri nta kibazo, ariko nkaruhuka ukiyahura. hariho abantu bagendera mu buzima bwo kwiyahura. yego rwose. ikujyana hese harageze. hagarara neza. ntabwo aragera, ukomeza ubeho. Imana izi ni isaha, wikwihutisha umunsi w'Uwiteka. iyo ni inzitizi nayo. rero umuhangayiko ntabwo ari mwiza mu masengesho. ntuzajya wumva ikintu kiguhangayikisha, ujye ubanza uhagarare. ni ikintu kije kuzibya umuyoboro ukugezaho amakuru. yego. hanyuma indi nzitizi ni ugufata Imana nabi. Yona Imana yaramutumye arahunga, ashaka guhunga ngo ahungire ahandi hantu, ajya ahantu hitwa i Tarushisi. Imana iramukira mpaka imugejeje nini. ntaho bibereka yigeze abwiriza, ariko abantu bari bihano. yego rwose. ngajya kwicara ngo arebe ukuntu barimbuka. buriya yavuga ati se ko nta kintu nababwiye, ko nta kintu nigeze mbabwira, reka ndebe ukuntu ahubwo Imana iza kubarimbuka. kuba Imana yanyeretse hano ninceceka se ninde ubabwira? ariko Imana mu rukundo benshi hari ukuntu bihamye nyine. arangije arababara cyane. aravuga ati wowe Mana nari impunzi, wowe ujya ugira imbabazi. abona Imana kugira imbabazi. abivuga mu buryo bubi. hariho abantu bavuga Imana nabi. ugasanga nyine avuze nabi. Yesu yahaye abantu 5, umwe 10, undi 5, undi 1. aragenda arazicuruza, undi ngo arayitaba. aravuga ngo nyamwaga naza nzamusubiza ibye. yego. nzi kugira umwaga ujye ushaka no gusarura aho utabibye. ugasanga nyine avuga Imana nabi. Imana ngo nta mbabazi igira, ngo Imana ni bya bindi nababwiye. Imana ikaranga, Imana ipfundikirira abantu mu Mana. ujye uvuga Imana neza. uzarebe ba Daniyeli basengaga. abantu bagutaka Imana ko ari Imana nziza, Imana y'imbaraga, Imana ifite ubushobozi. nta mubyeyi udakunda kuvugwa neza n'umwana. rero nayo ni inzitizi. gufata Imana nabi nayo ni inzitizi ukwiriye gukura mu masengesho yawe. inzitizi ya 10 ni ubwibone. hariho abantu bagiye gusenga Imana, harimo umufarisayo ngo n'umutoresha w'ikoro cyangwa se umuntu umusoresha. umufarisayo ngo yegera Imana ngo Mana ngo ndakubwira ngo ngiye ngo ntameze nk'abandi, ngo ngiye ntanga icya 10, ngemeze ukuntu kwiza, ntabwo meze nk'uriya musoresha hariya. Yesu yari ashatse kutwigisha gukura ubwibone mu masengesho yacu. yego. niba ubikora neza, ahubwo wakagombye kuvuga uti ngereka nongere, reka nongere ubundi buryo
yego banasenga kabiri ntabwo bihagije. Niba ushobora gusenga iminsi 7 utarya ntabwo ariko ku kanyuma. Hariho abasenze 21 batarya, hariho abasenze 40 batarya. yego Genda wagaye ngo umaze iminsi usenga ngo Imana yaguhishuriye ibiki harya. Ya Yohana yahishuriwe ari ku kirwa cy'Ipatimo bikarinda ubwo byandikwa no mu gitabo twese bikadufasha wamurenga. yego Gusa Imana yaguhishura ikakugagamisha ukagenda umeze ukuntu. Noneho yaba ari impano gufite yewe yikabicuruzwa. Niba ari ivugabutumwa nibaguha amafaranga, niba ari ubuhanuzi nibaguha amafaranga, ituro ry'umuhanuzi katika jina la Yesu. yego Umuntu ugasanga nyine ahora ategereje ko bamuha amafaranga ngo akorere Imana. Ibi bintu ni bibi cyane. Imana iduha impano dutangira ubuntu. Haleluya. amena amena Dutangira ubuntu ntabwo tugurisha. Izi mpano ntabwo zicuruzwa. yego Imishurira kuri wowe ntabwo bivuga ngo uhite umpa amafaranga have njya gusenga umuyoboro wanjye uraziba ko nakiriye ibiguzi bitari byo. Imana idufashe. amena Abafarisayo nibo bakoraga imirimo yabo byose kugira ngo babarebe. Bakajya mu maguriro bari bafite uko batambuka n'uko bambara. Mutumishi wa Mungu, pasitoro, bishopu, apotre, ukabukaza ukuntu ngo uri apotre wowe. Abantu bakagucira bugufi hafi kugufungira imishumi y'inkweto kubera we ntabwo woroshye. Wari uzi yuko iyi minisitiri urimo ari Yesu wayitangije. yego rwose Niwe mugaba w'ingabo. Ntabwo bishoboka gukuraho ubwibone mu gusenga. Hanyuma iyindi nzitizi ni imibanire n'abantu. Iyo ubana n'abantu mutumvikana nushaka gusenga uzabyihorera. Niba uhura n'amakimbirane no kutumvikana kubera wowe kandi ariyo bituruka wibeshya ngo urasenga nta kintu uri kuvuga imbere y'Imana n'icyumvikana. Yesu yavuze ngo wowe uzana ituro ryawe ujye ubanza uridepoza aho ngaho wibutse ko hari umuntu mugira icyo mupfa. Subirayo ubanze mwiyunge hanyuma ubone utanga ituro ryawe. Abisirayeli babikoraga gutyo kubera iki? Kuko abo bazanaga amaturo bakayadepoza aho ngaho. yego Ariko Yesu aravuga ati niba ari n'intamuzanye yisige ubanze usubire mwiyunge hanyuma ugaruke utanga ituro. Ntabwo bidusaba ngo tubanze ngo tuzane gutya amaturo dutanga bari amafaranga baba bayakoresheje nyine arayakoresha. Ese waratuye mu by'ukuri? Hariho abantu batarigera batura na rimwe kubera kuza gutura bafitanye amakimbirane n'abantu, bafite abantu batarababarira, bafite abantu bareba ijisho. Icya 10 amaturo byose utanga utarabanza gutunganya hariya. Pasiteri yagushimira kuko biri guteza imbere umurimo w'Imana, ariko ku Mana ntabwo uratura. Banza uyunge hanyuma ariya maturo watanze abona agire ukuntu agaragara imbere y'intebe y'Imana. Ujya utura washwanye na madamu, ujya utura washwanye n'umugabo, ujya utura ufite umuntu mugira icyo mupfa. Ndakubwira ko iraturo caci yararikoresheje ariko wowe ntabwo mu ijuru barabona ko watuye. yego Banza usubireyo, banza umusabe imbabazi, banza mwiyunge. Ushobora ngo none se ngo atabishaka mureke musigire ibyo, ariko we mubwira uti sorry mbabarira. Wewe ku ruhande rwawe tunganya imibanire yawe n'abandi. yego Ugira umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo utejejwe atazareba umwami Imana. Indi nzitizi rero ya nyuma ni ukutababarira. Kutababarira gusengana ubugome. Aba abantu b'abanyamasengesho bazamuka imisozi bakajya gutaba abantu. Hariho n'ijambo bitwaza muri Bible ngo umurozi ngo akwiye gupfa, bagacukura rega bakamutaba bakamuhamba ngo niko ijambo ry'Imana. yego ubugome bene aya masengesho ntabwo yemewe. Urataba umuntu kandi Imana imutegerejeho kuzamujyana mu ijuru. Erega zihana none we rwose rero abantu watabye have sigaho.
guhirika amabuye nguko ibuye rigiye mana ngo niko muhiritse ni ubugome wica uri umwicanyi mu masengesho wica abantu yego iyo ni inzitizi tugiye gusenga imana amena mwene da gusenga kwawe ni kwiza ariko kuraho inzitizi kandi imana iguha amena gusenga n'umwete ugira ni byiza ariko izi nzitizi zose gerageza uzikureho amasengesho yawe yumvirwe reka dusenge shimwe imana himbara nshimiye uri mwiza uyu ni umwanya waduhaye kugira ngo twige amagambo yawe meza twumvise ko gusenga bigira ukuntu bigenda bigira ukuntu bikorwa ntago ari ugupfa kugenda ntago ari mu isoko ahantu abantu bagenda uko bishakiye ni ugutunganya ni ugukuraho inzitizi zose twemerere rero aho twasanze tujya dusengana ibintu byatuzitira imbere yawe tubikureho maze tubashe kumvwa nawe amajwi yacu azamuka agereyo imiyoboro yacu izibuke tubashe kumvikana n'imana imana itubwire natwe twumve ese impamvu duhora tuvuga twenyine ntitwumve ijwi ry'imana rituvugisha byo ni ibiki biterwa n'iki imiyoboro yarazibye ntabwo amasengesho atambuka imana ntibasha kumva kubera ibintu twitambika imbere ariko dukuyeho byose mu izina rya Yesu biriya bintu byose biduhiga biriya bintu byose mwami bishobora kutubera inzitizi bidukurireho kugira ngo twumvikane nawe mu gusenga urakoze tujye tuzamura dusenga utwumve kandi natwe tukumve maze umubano wacu nawe uvugururwe twuzure umwuka wera duhabwe amasezerano tumenye iby'ibihe dusobanukirwe ubuzima bwacu bw'imbere hazaza urakoze kuko watubwiye ngo uzaduha umufasha kandi ngo azaduhishurira byose ariko twicaye twibaza impamvu tutari guhishurirwa ariko tubonye yuko hari inzitizi hari imbogamizi ariko si wowe mubi si wowe wanze kuduhishurira ahubwo ibyo twitambika imbere nibyo tutandukanya nawe duha umugisha utunezeze kandi buri wese umuhe kwisubiramo no gukosora ibyakosamye mu izina ryawe ryera Kristo Yesu